bamwe muri banyampinga bakegera muri bootcamp wari ufite ibiro byinshi muri bo ni umutoni wa se Colombe yari afite ibiro 64 ubamaze kugabanyukaho ibiro 2 kubera sport ndetse n'ifunguro bagaburirwa wari ufite ibiro bike muri bose yari afite ibiro 50 akaba ari Vanessa Raisa uwase ubu akaba amaze kwiyongeraho ikiro kimwe bakiva muri sport babanje kujya kwitunganya maze bafata ifunguro rya mu gitondo twegereye wabariteguriye iri funguro atubwira ifunguro rya mu gitondo icyo riba ryujuje ku muntu uvuye muri sport first you have to eat food which is boiled like fish don't take food cooked with a lot of oil we have juices like cucumber juice carrot juice is a healthy juice nimero gatanu gasana Edna Darlene yaje muri bootcamp afite ibiro 59 uyu munsi inawe afite ibiro 56 ni kimwe na mugenzi we uwase Colombe wari ufite ibiro 51 ubu afite 47 twifuje kumenya irigabanyuka ry'ibiro rya hato na hato twegera muganga wabo Dr Jean Pierre Higiro bari bataramenyera sport ariko ubu nkomo guhera uyu munsi kuzageza nko nyuma y'iminsi 3 cyangwa 4 nko ku cyumweru tuzaba turi twizeye yuko abo twashaka ibiro byiyongera bizaba byiyongereye abo dushaka ko bigabanuka bizaba byagabanutse kuko ubu bose nka mu gitondo tugiye kubasubiza kuri sport nkuko ejo bayitangiye abagomba kunanuka twahari ibiryo tugomba kubakuraho abagomba kubyibaho baratangira ejo n'umugati Mutoni Jane yambaye nimero 14 yaje muri bootcamp afite ibiro 63 ubamaze kugabanyukaho ibiro 2 ibi ni ukubera indyo bagaburirwa ndetse no gukora sport mu gihe abandi bakobwa bagabanutseho hagati y'amagarama ndetse n'ikiro kimwe sport iri kunanura iri kugiye kimarira ko hari aho mvuye na ifite 63 ngubu ufite 61 Kayitsinga Eugene ni umutoza kuri Lake Kivu Serena Hotel asanga ko sport ifitiye akamaro kanini nyampinga kuko bituma umubiri ukora neza agatekereza neza kurushaho ibi bigatuma n'ifunguro yafashe rigirira akamaro umubiri naje gukora sport ashaka kugabanya ibiro arabigabanya kuko abishyiramo umwete no kugira ngo ugire objectif gusa yo kuyikintu cyakuzanye kugira ngo uze kugikora iri ni ijoro rya gatatu rero umunsi wa kane w'abakobwa bamaze mu karere ka Rubavu mu mwiherero abakobwa uko 15 bahawe sport ndetse bagahabwa n'indyo yuzuje intungamubiri zuzuye ku buryo babandi bashaka kugabanyuka ibiro bari bagenda babigabanuka abandi bashaka kuyiyongera nabo bikiyongera bikaba bitanga icyizere cy'uko intego no mwihero wihaye ko izagerwaho Andrew Kariba Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rubavu